The Choice Live. Ahubwo reka twigarukire hano mu makuru yacu. Abantu nahoze mbona bavuga bati babu muduha amakuru, ariko natwe tuba duhari nicyo kiba cyatuzanye. Mu makuru twababwiye Dani Rurema, urabizi yuko twavuze yuko Busandi Moreen uyu nguyu yabyaranye na Dani Nanone. Bivuge neza bararyamanye, barabyarana. Ntabwo umwana aturutse ku giti, barabanje barahura, bararyamana, babona kubyara. Tubivuga uko biri. Abantu bari bari mu buriri bumwe, ntago inda wayitera umuntu uri muri distance. Ntacyo ubundi ugomba kubanza guhura mugahuza ibitsina, niba ari ku Kinyarwanda. No, icyo ni Kinyarwanda babu, kandi cyemewe, kitari nyandagazi. Amategeko y'Ikinyarwanda arabinyemera. Yego, abantu kugira babyare bahuza ibitsina. Uyitwa Busandi Moreen yaraherutse gutangira ikirego no mu rapper witwa Ntakirutimana Dani. Uzwi nka Dani Nanone mu muziki. Amutangira ikirego mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, asaba kuno muhanzi by'umwihariko wo mu njyana ya rap y'urukundo ko yakiyandikishaho umwana wa kabiri, ntari buvuga amazina ye, ariko akamwiyandikishaho umwana w'uruhinja w'umwaka umwe, akamugenera indezo y'ibihumbi 200. Ubwo ndi kuvuga ikirego, uribuka ko ubushize twabigarutseho gatoya. Yego. Ikirego uko cyari giteye, yasabaga 200,000 by'uyu mwana, ariko akarenzaho ko uyu mwana natangira ishuri agomba kuzabimenyera n'ibindi byose uyu mwana yakenera kugira ngo abe mu buzima. Misi rero mike ishize, by'umwihariko nino muri iki cyumweru turi gusoza, urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwategetse ko, mu myanzuro rwafashe, rwategetse uno muhanzi ko direct byihuse yiyandikisha uyu mwana wa kabiri yabyaranye na Busandi Moreen, amwandikwaho umwirangamimerere nk'umwana we. Impamvu rikoresha ijambo ko ari umwana wa kabiri ni uko uyu mugore n'ubundi Busandi Moreen umwaka ushize 2023 nibyo nagiye kubaza, nti niwe wari warareze Dani Nanone mu rukiko amurega kutiyandikishaho umwana wa mbere no kudatanga indezo. Urubanza baburanye uyu munsi Dani yatsinzwe nako ku itariki 9 n'urwo umwana wa kabiri uruhinja wuzi nabwo arutsindwa, nabwo uwa mbere narwo ararutsinzwe umwaka ushize, kandi ni umugore umwe. Ndashaka ubyumve gutyo, ni umugore. Ni ukuvuga ngo uno mwana baburaniraga ni uwavutse mu mwaka ushize 2023. Yavutse bari mu rubanza. Yavutse tariki 29. Ngiye nakoresha ikiganiro umugore wa Dani Nanone atwite. Yego. Namukoresha ikiganiro atwite, ariko turi mu rubanza rw'umwana wa mbere babyaranye. Yego. Arambwira ngo erega nubwo turi kubona uyu wa mbere, ati n'uyu ntwite wasanga azamuhakana. Uri kumva? Ndavuga ati none se niwe utwitiye? Arambwira ati niwe. Ndavuga ati none biyabaza kura. Urumva ni blag. Wange numvaga ari blag. Twakoranye ikiganiro atwite. Moreen twakoranye ikiganiro atwite. Ndavuga ko n'amafoto yawe ariyo twifashishaga turutse muri cya kiganiro mwakoranye. Twakoranye ntahandi bari bamuzi. Twakoranye ikiganiro twicaye hariya hasi. Arangije arambwira ati babu rwose. N'uyu wa kabiri. Wenda ubu ngubu turacyari kuburana wenda aho ngaho Imana nta kibazo izamfasha wenda nsinde mbone indezo y'uno umwana. Ubuse ntiyazayihakana mba ndikubise ati kandi yaguteye indi se ati niyi niye da none kumbi baburanira njye numvaga yarajuriye ari wa undi wa mbere uriya wa mbere agiye kugira imyaka uyu mwaka yuje 12 by the way ku mwaka ushize yari afite 11 ndabyibuka ku mwaka ushize yatsinzwe bakamutegeka nihaza nako n'indezo y'ibihumbi 100 ya buri kwezi n'ibindi bigenda birengaho uyi rero ya kabiri ni umwana wa kabiri wavutse nyine wa wundi bari batwite. Wa wundi bari batwite. Niyo mpamvu yitwa Dani Nanone. Reka nkubwire. Sha Dani Nanone kabisa. Izina riryo muntu. Urumva. Nanone kandi niwe uragarutse. Njye nagiye mu rubanza. Nagiye ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Ariko buriya reka nkubwire nuza Dani Rurema ibibazo by'abagabo nitubivuga. Tujye tubivuga tudaseka cyane kuko buriya niwo twerekeza. Gutera inda se kabiri kuko azihakana bakujyana mu rukiko. Sinerekeza mu kuzihakana ariko nderekeza mu kuzayitera. Oya, urabizi ko byarase, rega tujye tuba twemeranya. Imana ntabwo yamfata umusore nkanjye ngo imureme gutyo. Hari abakurushaga ubwana. Ni ugufata igiti cya pome cyiza kirandaranda nticyere imbuto. Ntabyo uzi se. Ntabwo bajya bavuga i Kigali ngo babakobwa beza twirirwa tubona burya ngo abakobwa bo ntukabintu. Twigarukire turi kuvuga ni Dani Nanone ni umuraperi mwinshi muramuzi ni umuraperi wamamaye ujya navuga ko ubwe nta muraperi umurusha kurapa urukundo ni nako mbifata we na Fireman ni umuraperi wari warapye urukundo Fireman yarakindi urukundo mu ndirimbo yita Burundu ari kumwe na Knowless ndavuga nti kabisa oya ni abahanga Dani Nanone rero ikintu cyantangaje mbere y'uko uru rubanza rujya uyu mukobwa navuga rujya mbere mu cyitwa inama mbanziriza rubanza yabayeho yahuje aba bombi amakuru nakiriye yizewe 100%
nuko Dani yanasabye koko ndibuka ko iyo dokima y'urubanza narayibonye nagize amahirwe yo kuyikoza ibyo ibiganza iyo dokima y'inama ntegura rubanza yahuje ababombi Dani none yemeye uyu mwana mu nama ntegura rubanza yego yaramwemeye yaramwemeye niko inyandiko y'urukiko ivuga ivuga ko yamwemeye ko buri inama ntegura rubanza itegurwa n'umwanditsi w'urukiko ageze abacamanza n'abaperezida umwanditsi w'urukiko yego yarabahuje Dani none yemeye umwana aravuga atari ko mwaretse ibyo bintu by'imanza bwo nyine byabaye nta kuri nawe muzane ngo akavuga atari kumureba yivugisha uko ubu ngo bazagenda uko nta n'igihumba mpaye ndakomeza murege ndafagara bya bintu biri seri icyatumye mbyibaza ni kimwe babo nguteye inda ya mbere sinzi wenda reka nkoreshe terimi hari ya nyayo yego reka tujye tubwiza nyine oya bivuge gutyo babivuze nibyo byiza imwe na rimwe nitujya tujya gutunga intoki abantu ngo bari inyuma y'ibintu duhura nabyo mu buzima bitari byiza cyangwa abantu banatwifuriza ibyiza nyabona tujye natwe twitunga intoki twirebaho ufungura uyu muntu amaguru ya mbere arayamanitse aguteye inda oya babo reka tubyishe ukuri umuntu aguteye inda ya mbere ngo uko arabivuze byari byiza kurushaho oya narimbanje kwisegura kugira abantu batagira ngo nkutagira discipline at the end of the day baro turi kuvuga nababyeyi sibyo babo nababyeyi ariko ntago umubyeyi bivuze ko ari umwere ikosa umuco nyakinyarwanda turarivuga imyenda itameshe imeserwa mu gikari oya reka ntago ari umuco nyarwanda umuco nyarwanda ugira icyitwa inteko rusange ivugirwamo ibibazo none se undi Dani wowe ibyo ikibazo no kwibaza nakyumvise ngo inda ya mbere ngiya kabiri we na nati ya mbere ya kabiri umuntu umumanikiye bakaguru ka mbere kugira yemere inda ya mbere bibasabye urukiko sinzi buri kubyo ngo yayemere kugufasha kugira uwo muntu mwaremye uwo muziranenge waje yego kugira ngo mumwiteho bisabye urukiko umuramburiye amaguru bwa kabiri wowe ntabwo urumva ko ufite ikibazo ubu ngubu reka nkwibarize gato ndakumva ubu ni kangahe ntererewe ku kazi nkakererwa bwa mbere sibyo bakambabarira nkakomeza akazi nkongera nkakererwa bwa kabiri nuva akazi ukagereje ro gufungura amaguru oya ntabwo n'uriyo no kuguha ko habaho imbabazi mu buzima imbabazi ndazumva nganira na Maureen Busandi narakimubaje icyo kibazo nubaze se nimba akimara kumbwira yuko umwana atwite na wari wa Dani naramubaje ne se Maureen wowe ko umugabo ubona ko n'umwana wa mbere kugira icyo gufasha uvuga ko byagoranye gute mwongiye kuryamana bwa kabiri arambwira Dani niyo mpamvu ubwira ngo buriya iyo utarubaka ngo umenye umuryango umenye iki hari ibyo umuntu aba agomba kwirinda ngo barabombi babanye byemewe n'amategeko babu ntabwo rubatse tega amatwi umubwire yaransubije arambwira ati babu buriya at the end of the time umwana bazakura akakubaza papa we ndi umuntu ntabwo yamufashiriye ngo ariko naramureze wenda nibyo amfasha akabifasha bikeya arakura ariko umwana yakenera agase akagira gute muri uko guhura rero harongera akazaho umubano hagati ya papa n'umwana nubwo batameranye neza none umwana ubwo ashobora guhuza ababyeyi babiri bari baranatandukanye umugabo bitewe binatewe none nuko buri wese azi hari abantu bazi gusaba imbabazi bro none hari abantu bazi kwiyorobeka akazi ukagira ngo yarahindutse Dani none ariyorobeka niko ntabwo aricyo mvuze we nibyo yasobanuye umugore mukotinga nuko yasobanuye njyewe yagarutse mu buzima bwanjye ari mu rwego rwo kugira ngo ndebe umuntu wanenda bwa mbere nakayihakana akaba agarutse tukaba tumeze neza wenda ubu nta wamenya ashobora kwisubiraho kandi si igitangaza abantu benshi bisubiraho na Sawuli yari Sawuli aza guhinduka Pawulo yicaga babu uzi ikintu gisekeje uri kumva kugira wenda ubyumve umve ibi bintu uburyo hari igihe umuntu ashobora kuvuga ibintu wenda kuri kamera abantu bakabifata nabi bakavuga ko ari agahungu k'igikara n'ibindi bakarenzaho n'ibintu bitari sawa Dani none uzi ko yasabye ko azajya yishyura ibihumbi 30 nyine ubundi wowe kubita uruhande rwa mbere ururangize reka uruhande rwa mbere ndikubwira ubundi inama ntegura rubanza cyahuriye umwana wa mbere ubwo turamwihorera w'umwaka ushize uko urukiko rwanzuye ko Dani agomba kujya yishyura ibihumbi 100 by'uriya mwana bihoraho ndabika ko nyuma yaho habayeho ubwumvikane hagati ya Busandi Maureen na Dani none umwana akaza kumwegukana Dani none wari uri kumurera ndabyibuka ko icyo gihe byabaye n'urubanza icyo gihe nakire Dani none hano byaje kuvuga yuko ngo Dani none ngo yibye umwana we tujye twabyibuka ngo ngo yibye umwana n'ibiki ariko Dani reka nkubwire nawe witwa Dani nubwo ba Dani ariko nacyo urikumva ni ukuvuga ngo urikumva tukesheje bose karaba ni ukuvuga ngo buriya akenshi bro umuntu w'umugabo nka Dani none ubasha kwandika indirimbo zimeze kuriya agakora business mu buryo bumeze kuriya ntabwo ari waba adashobotse kuri no level kuri no rwego buriya njye Dani twaraganire hano ndamubaza icyo gihe ni nabwo neza hari akivamo inkuru zivuga ko yibye umwana we Dani aravuga ati ese umwana ndanga kumufasha ibiri kirego cya mbere kiraza ngo Dani ntafashe umwana we icya kabiri kikaza ngo Dani yibye umwana we uwo mwana bavuga ko nibyo ngiye kumwica se si ngiye kumurera none se gute nari kumufasha aho ngo nese numva ko ngiye ashobora kuba harimo ikibazo ahubwo cya nyina kuruta umwana Dani ntago yaranavuze ati ntago ni inzoka ikunda abana ba nizera ko nta muntu uri hori muri aba bombi ariko nanone kurundi ruhande
kigaragara dani kijyanye no kwibungabunga ubuzima bwe by'umwihari ku buzima bw'ubwirinzi imbere y'uriya mugore byo ntabwo bishoboka nukuvuga ngo ngo dani kirijyanye na capote prudence ntaga zikozwe reality ya imbere ya busanimoro yo areka mvuge reality urumva ahubwo reka babu ntago umuntu abyuka ngateri nda twemeranye ntago abagore bahora mu bihe by'uburumbuki iyo ni biology ariko se reka ngo baze dani ntago uzi imodoka kera bajyaga baha abantu bazitanga ngukiyacyo imodoka twiza tutuvatiri batutanga ngukira kumwe basanga oya pana gikumi hari utundi nubwo ngo hari imodoka bavuga nka ngo gikumi ngo waranyohereje ngo hari n'izindi ariko ntazo muzi se urayisuwizira no kuba muri church siyo bitaga waranyohereje eh iratandukanye iratandukanye hari n'indi yitwaga baranyohereje ubwo rero wowe nujya gukora ibyo bintu ujya yuka ko imodoka bazita amazina bitewe n'impamvu buriya ntabwo umuntu yafata imodoka ngo ayite izina ko mutera atari impamvu urabona Knowless bahise Knowless kubera ko igihe Knowless butera nibwo yari ameze neza mu muziki hari n'impamvu rero imodoka bazise izina nk'iryo ngiryo ahubwo mba twigusubiriye ku nama ntegura rubanda mubwire ikintu gisekeje kugira abantu bumve context y'ibintu turi kuvuga busani mori n'umukobwa namwe n'umugore mukuru ndamwita umukobwa ariko mbere y'amategeko ndabyemerewe ntago ari nta kibazo uvuga n'umugore n'umubyeyi ntago nemwe mwita umubyeyi ko amategeko ntabinyemerera akireka wende umubyeyi amategeko kwita n'umubyeyi kuko afite abana oya umubyeyi yarabyaye umubyeyi biva ku nshinga kubyara okay ari kuvuga iby'amategeko byo kuba uri umugore cyangwa uri umufasha w'amenyo oya n'umubyeyi mwite n'umubyeyi n'umubyeyi yego w'abana babiri uyu mubyeyi rero na dani nanone nawe w'umubyeyi akaba n'umuhanzi yego bahujwe n'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro mu kitwa intama negura rubanza abantu batazi icyo ari cyo ni igihe urukiko rwohereza intumwa yitwa umwanditsi yego akabahuza amwe mbakabwira ati ariko ko mushaka kujya mu manza kandi ibi bintu byakemuka gutya na gutya mukamubwira uruhande rumwe n'urundi ruhande akabyandika ibyo bintu byose nyine ku buryo abasha kubunga bitakunda bakabatereka mu rubanza aba bombi urukiko rwarabahuje dani aravuga ati ariko nyumwana ndamwemera umwana wa kabiri ndamwemera mwahitamo umunyandikaho ariko urubanza tukareba uburyo tubigenza ikindi ayo mafaranga ibihumbi magana abiri uri kunyaka nta konseri ngira nta kazi gahoraho ngira iyo studio baje gusanga ntayo nta mutungo ngira ntaki baretse nkajya nshaka agatalanti mili ugasanga irindi jana urumva kubera uriya mwana babana ntabwo bikibarwa mu ijana ni umwana we nyine urumva aramurera ntabwo wabishyira kuri fagite gusa aravuga ko ashyize akabidi akazana agakeke n'ibiki nabyo oye urawe byararangiye ku rukiko rwararangiye rwarangije kubyemeza ubwo n'umuntu babana nyine aramurera cyane ko ari n'umwana mukuru umwana w'imyaka cumi n'ibiri buriya aba ari mukuru avuga ariko ibyo bihumbi magana abiri ngiye ndabonamo mirongo itatu nkajya ndeba uburyo ngutsika ka mirongo itatu buri kwezi ukareba uburyo nawe nyine uri umuntu mukuru ukareba uko ubigenza umukobwa ngo yari ikaraza avana hano yikoza hirya iriya ayo ni amakabya ngo ariko ndavuga ko yabyitarukije ibijyanye n'ibihumbi mirongo itatu muri iyi nama negura rubanza umukobwa aravuga ati reka reka ibihumbi mirongo itatu ntago nayemera yego ugomba kujya mu bihumbi magana abiri ubwishingizi mu kwivuza mu kinyarwanda leta ibyita mituwe do sante yego uretse mituwe do sante uyu mwana yanakura akeneye minerivare y'ishuri guhera muri kereshe kuzamuka ukaba byose ugomba kubibazwa rero akavuga atari kose ko numva byose ngomba kwibazwa urabazwa ni umubyeyi gusa kandi which is true yego oya aho ngaho numvise harimo akantu k'akanyigo mugani wowe kuri kubyitarutse ngo yangu urumva ngo mwana ngo nige duhorana utuntu nk'utwo bihita bituma urukiko rwanzura ko abo bantu bajya mu rukiko kumvikana byanze inama negura rubanza yanze tariki icyenda rero z'uku kwezi ka nama kwa munani ubwo hari kwa kangahe niba ni kane hari kwa gatanu maybe Friday yeah nibyo utari cyari uburyo asigaye nshanga muri iminsi nanjye gusaza kiko rwanzuye ko dani nanone byihuse afata ibihumbi magana abiri na cumi yego uyu mugore yatanze muri uru rubanza akayamutsirika bitarenze nyine iyo tariki ya cyenda yego ubwo umwanzuro nabonye warasomwe masaha ya saa cyenda bivuze ko yarasigaranye amasaha atageze ku munani angahe gutyo muri cumi n'angahe kugira ngo umunsi urangire amutsirike magana abiri na cumi nguwo mugore ndi kuvuga yitwa busani mori umukobwa mwiza cyane w'inzobe adana none ariko si mubi adana none si mubi bati ugomba kumutsirika magana abiri na cumi ingingo yaravuga ngo urukiko rwategetse radiyo tw'imana dani kwishyura mori ibihumbi magana abiri na cumi yatanze mu bikorwa byo gutanga ikirego kandi akayatanga urubanza rugisozwa atayatanga agakurwa mu mitungo ye hakoreshejwe ingufu niko umwanzuro wavugaga uvuga ngo nutamwishyura magana abiri na cumi bitarenze aka kanya iyo mitungo yikwanditseho
Umva ikintu cyose cyanditse kuri Dani kijyanye n'umutungo. Leta usanze ari hakimi? Usanze nta mutungo umwanditse. Ari abusore ashobora kuba ari na hakimi. Kuko ubushize bamuregaga studio ntayo nabonye. Urabyibuka? Wasanga uri wa mutsore nta kintu agira. Bimwe busaba amafaranga nta mafaranga. Ugari buragiye ataka. Ariko Dani reka nkubwire. Dani reka nkubwire ibi bintu wenda okay. Nuko tuba tubivuga gutya abantu bakavuga ngo tuba turi gukina abantu ku mubyimba ariko nta makuru nyina bahari. Mubyimba nta makuru. Bino bintu ni isomo riba rikomeye cyane. Dani nanone mu ndirimbo ye yagarukanye bwa mbere akigaruka yitwaga iminsi imyaka myinshi. Yaravuze ngo bijya gutangira. Ni iminsi myinshi. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi. Bijya gutangira yari umufana. Yego. Nge ndi umuhanzi. Yego. Ngo none ubu ngubu barashaka ko izina Dani nanone rizima. Arashaka ko abafana banjye bandika. Ahita asubira. Iyo vasi uzayumvirimo. Ahita asubirayo. Utumaribura burundu. Already yari yarasubiyeyo kuko n'umundi yo ndirimbo Dani Nanone yagarutse last year. Ese ubwo abana babiri ni umuntu cyita umufana? Oya. Sibyo Jesse yari rimwe ngo abafana mu batera amagana n'amagana. Avuga ko yatangiye byatangiye n'umuri na Maureen uko abivuga byatangiye. Ari afana Dani. Urabona abana babiri. Biza kurangira yo. Yamiki nivamo imiki. Ukumva? Noneho ariko reka nkubwire bro sibyo. At the end of the time umuryango ni ikintu gikomeye cyane. Hari amakosa. Ubigeze ariko no kubana igihe gito. Hari amakosa uno mugore ajya akora. Uruma uno mubyeyi. Ni ku munsi wa mbere twakira Dani Nanone hano. Yego. Yazanye indirimbo yitwa iminsi myinshi. Yego. Bro umudamu yajyaga muri comment zacu live kuri YouTube. Kuri YouTube. Comment ya ibintu yandikagamo. Yego. Ntabwo nabisomera kuri televiziyo. Narabyo nabitarukaga hano. Uri kumva? Noneho bose nubwo ari ababyeyi bose bakwiye kumva ko. Yego. Amafuti yabo y'ibyo bahuriyemo byose bidashoboka abantu ntabwo bakiri Rwanda rw'ejo. Ni Rwanda rw'uyu munsi. Vango, ahubwo ngendekereza ko ari n'isomo babu. Ibi bintu abahungu bagenda basapurayinga elektirisite ahantu hose. Ahantu hose. Hari igihe hagaruka amashanyarazi atari amashanyarazi. Ariho ntagara ahantu hose n'ahantu hamwe aho gukatinda cyane. Wowe ndavuga urumva hari igihe ugenda usapurayinga. Nubwo ngo nyuma n'ubundi ibintu byose bakwiye gutekereza yuko nyuma y'ibi byose bari kuzenguruka. Abantu ugiye ureba umuntu mugiye kugirana relation. Bavuga 30,000 bapfa 200,000 bari kubyara u Rwanda rw'ejo kandi abana social media ni ikintu gikomeye. Abana babo bazakura babona papa yaranga yarahatirizwaga gutanga indezo no kubemera. Kuko yandikishaho bisaba inyiko. Babone mama yirirwaga avuga ngo nyishura byose ngiye nta kintu nzatangaho uri kumva anavuga amagambo utasomera kuri televiziyo ibi byose bakwiye kubitekereza at the end of the time bakamenya ko ari ababyeyi kandi bo ntago bakiri Rwanda rw'ejo ahubwo ni Rwanda rw'uyu munsi ariko bakoze Rwanda rw'ejo tekereza ugize imyaka 70 umwana wari kubona video social media ni isima ma bro kino kigano turi gukora ngo kizasima cyase niyo bacano niyo bayiba tuba dufite archive yego akura abona papa ngo yaragiye mu rubanza ari kubona navuga ngo 30,2024 ngo niyo ndezo nzajya ntaga akabona mama ari kuvuga ngo yatange yose ngo nge turirirwana akumva ko ari nk'umuzigo kwirirwana n'umwana ko ari umuzigo we nta yindi contribution yakora bakwiye kubitekerezaho kuruta gutekereza kwirirwa bahangana kubira harimo nko guhangana ari mihangana rero buri wese avuga ngo ntayo nzamo akaza nabwizanye kuri personal hagati ibintu nge nago nakubeshya personally ibintu birababaje bro umuryango uziko no bino bintu bapfa nko mu myaka 10 ushobora kuzasanga Dani ari umuherwe Maureen nawe ari umuherwe birashoboka kushobora kuzasanga Dani mu myaka 10 yarakoze amafaranga yarabaye umukire kuburyo kimera uko yanatinda hara nabyo birashoboka uri kumva amahita amahembe abahari birashoboka ariko reka turebe kuri kote nziza kurushaho ushobora gusanga yarabaye umukire kuburyo azicuza impamvu yavuze ngo 30,2024 30 ntago byatunga umwana bro pampu bwayo pampu babo umva ikintu kimbabaza kiruta ibindi byose buriya umuntu umushobora kandi biri kubivuga kandi Dani ni inshuti yanjye niyo mpamvu nta nshuti y'umunyamakuru Niyo mpamvu ufite nibwiza ariko bajya bibuka ko turi mu kazi. Ntago iyo ushatse buri aka kazi kanakura ubushuti bukoraho n'akazi. Aho ngaho ntago bari ibyo nibyo na His Excellency yavugaga. Twanywa twagira iki ariko iyo tugeze mu kazi hari uburyo tuba turi mu kazi. Buriya gukundana ni kimwe. Ariko umuryango mugani nk'uko wabivugaga tuba tugiye mu yindi faze babo tujye tubwizanye. Komeye bro. Uba watangiye kwirenga wowe. Kubyarana n'umuntu rimwe ukabibona ibintu bivuyemo ntube umuntu ntukure ku kigero cyo kumva ko ibyo bintu ukwiye kubihuriza hamwe ukabimanaging ukabihendoringa ku kigero nyine gihagije kwavuga tuyu muntu tugiranye umuryango reka do setting differences zacu aside tube nyine abantu none bahuriye ku muryango turebe kuko umuntu mwamwareba mu muryango eventually mwamwabaye abantu mwabyanga mwabyemera mwamufite ikintu kibahuza kinatandukanye kirenze n'urwego navuga rw'isano cyane impamvu birenze isano babo burangira nadushobora kuba tuvukana ariko iyo bigeze ahantu nge nawe amenye nge n'undi muntu utari wowe ngezemo
Shamana. Nabantu urumva abantu bashobora kuvukana ariko kubyarana kugira n'icyo gihango cy'umwana. Ni ikintu gikomeye. Gusa nanone niyo mpamvu ni umunyarwanda azaba umuhanga cyane. Umunyarwanda yaritegereje aravuga ati aho yonyi ihoramo. Buriya ngo ihene yonyi ahantu. Nubwo burya bajya bashyiraho senyenge se ngo. Aho yonyi ihoramo bro. Umunyarwanda yari umuhanga cyane. Ngira ngo ni inkuru ya Daniel reka tunayisoreze aha ngaha kubera ko ahubwo tugiye no ku zindi nkuru. Gusa nyine icyo wabivugaho ni uko tariki 26 z'ukwezi kwa kane umwaka ushize nibwo umwana yavutse kubera ko nge twakoraga ibyo biganiro turi mu kwa gatatu ubona ko umudamu kuri we wa kabiri. Uri kumva so bwo rero urukiko rukaba rwarategetse Dani nanone yuko agomba kwishyura bitarenza aho ngaho 110,000 bivuze ko Busandi Morine yararanye aya ariko kandi abayemerewe kujurira kubera ko rero urukiko rw'ibanze bivuze ngo bitarenza iminsi 30 abagomba kujurira nayo barayifite ashobora kujurira bikagenda gutyo kandi abantu ikintu bagomba kumenya ngo mugomba guhuza ubuzima bwite bw'umustari n'ibikorwa gukorera ni ukuvuga ngo indirimbo za Dani ni indirimbo ziragushimisha ni sawa cyane ntaho bihuriye n'ibibazo by'umuryango ni ukuvuga ngo Dani nimba wumukunda nk'umuhanzi ntabwo ari ngombwa yuko ibibazo anyuramo bimukwangisha cyangwa bituma umutekereza ukundi kuntu ahubwo we fana indirimbo z'umuntu n'umuntu nawe ashobora guslipinga bikabaho nyine ashobora kunyerera bibaho ariko n'amabage bito nuko nguko babimeze ngira ngo nuko nguko ku makuru ya Dani twababwira hanyuma kandi indirimbo sikosa itegerejwe na benshi yateje saga nyinshi ku mbuga nkoranyambaga abantu babifata mu buryo bugiye butandukanye ngira ngo ku mbuga nkoranyambaga byari rukanse bamwe babishyiramo n'andi ma ekipa agiye atandukanye ariko Dani amakuru ahari kandi ashobora kuba ariyo 100% nuko bira bintu byose byabayeho kwa rugutwika yari plank yo kugira ngo indirimbo bayitwikire Sikosa kugira abantu bayumve ni indirimbo y'umuhanzi ugezweho mu Rwanda ikereza karumwe muhanzi dufite mu myaka ibiri ishize bari outstanding yitwa Kevin Kade yego umwe mu bahanzi bansumba i Kigali nkabyemera byemera na maboko yombi ntuje ukayamanika byemeye kandi wibogare uje mu Rwanda ubu bogare gwenda nge sinabubona wenda ni bogare igendeye kuri commentaire abantu bamuha ngo kwagura mwayikomeje nta kundi ariko ubwo nibyo Nimwande nyine none Nindirimba yahuriyemo Kevin Kade The Ben Mugisha Benjamin Yego mwe muhanzi dufite mu Rwanda bafataga he badashyira badasohora indirimbo ariko bakunzwe cyane By the way bari kumwe n'uwitwa Element nawe ni Mugisha Robinson umwe mu By the way kumibare n'ibimenyetso ye producer mu myaka navuga 10 ishize wagize consistency y'imyaka myinshi igihe kirekire ari idinze yaba mu mibare yaba ma hits he's good artist kandi no bwite no kuba ari umuhanzi umuhanzi uremere iyi ndirimbo rero yitwa sikosa babu koze hasanyibutse ibuye yego ati nagatwiko babo ntago kuguhakanyira ijoro ntago ndi bubikora nutabikora ngiye ndaza kuguhakanya reka mbwire impamvu nari buguhakanye umuntu wavuze ko ari agatwiko nge ndabamya ko afite ishingiro now Element afite imyaka 20 nduba ariwe mutoya muri bariye. Afite imyaka ingayinga 24, right? Yego. Niba mbyibuka neza ndi wavutse muri 2000 muri bariye niwe mutoya kwa Kevin Kadamurushaho umwe niba atari 2. The Ben Wenwe nta ari mukuru cyane kwa Murushaho nduba ari 16 niba nimbyibuka urumva ko atari mukuru cyane. Byari byo byose rero aba bantu bose ni bakuru. Uri mu ravuga imyaka ya The Ben bera abagabo bagase. Nagari mutoya nagari mutoya ugereje nanjye ariko icyiza gihari nuko imyaka ye n'ibikorwa bye ibikorwa nibyo binini kurusha sure icyo cyo ndacyemera cyane ikintu nemeranya na babu akakanya muri iki kiganiro ibintu wavuze ntago wabeshye kugiti cyanjye byo kuba ari plank ndavuga imyemerere yego ndaza no kuvuga icyo nshingira yego aba bantu bose ni bakuru kandi si batoya muri showbiz turi gukora tubayemo imyaka ingana gutya kuburyo umuntu yabyutse akakubwira ngo urumva rero ariho numvaga ejo nari kuvuga ngo urumva Element ko baramushutse ngo bamujyana Tanzania ngo ngatabwiye ngo ba bossi be gutya na gutya my friend umuntu muri gukinisha yitwa ka babona guri ya mutwe wari ari igihaza se cyangwa iva uretse ubumbe cyo watermelon bameze nka babandi bavugaga ngo hari abana ngo bajyanwa mu Bufaransa niba hari abantu mbere hari umutekano ni mu Rwanda we bafashe umuntu umujyana ku kibuga cy'indege umuziritse leta y'u Rwanda ntiyakubona Nago bishoboka ikindi rekana kugira ikintu ugomba kumenya nubwo ngo kwa kundi ngo umuntu yikura amata mu kanwa buriya element ntago afite amata gusa mu kanwa afite nibirenza amata harimo no buki ku buryo utapfa nyine kuza gukinira none ibaza umuntu bari kuvuga ngo utaruzi ngo moves za element yitwa Karomba Gayeri umwe mu banyarwanda bake dufite bandi standing a business bazi business to the core
babo ndi turi kuvuga umuntu reka mbivugire hano turi kuri televiziyo ko ni business bwana na mama rije atananyishuye numwe babagabo bake dufite babashije ku breaking through y'imyidagaduro kuva urumva ubundi urumva ibintu dukora kuva aho bitangira kugera ku gasongero niba ariko navuga uyu mugabo ntekeza ko ari umwe mu bantu bakagezeho byihuse ku buryo dufata abantu nk'abamuyoboke bamaze imyaka 15 20 nubwo ngo muyoboke nago yigeze ashyira amafaranga mu muziki no muyoboke yakoranye n'abahanzi ndavuga ibigwi uyu we ni umushoramari ndavuga ibigwi yego ndavuga ibigwi kuko ahubwo umugiranye na ba Richard wenda super level umugiranye na ba Kiwundo nyine muri cadre imwe nubwo ngo uyifata muyoboke atigeze ashora amafaranga yo kumuhanza ntago ari umushoramari muyoboke ni manager w'abahanzi nubwo ngo yafatanye ndavuga uremeze ijana kuja ko muyoboke atare atatubiye amafaranga ye bwite ibyo birashoboka ariko pana ni nkuko nawe wanguza amafaranga cyangwa nka kure tujye gukora kano ga project ariko ntago wavuga ngo muyoboke we yabaye manager wo gushora amafaranga mu muziki si imyaka yo amafaranga muyoboke yayagize yo gushora mu muziki umuziki urahenze eh manager ubundi abaho manager n'umushoramari manager amanaging ibyo yahawe nubwo manager wa banke nagari we nyira amafaranga ya banke yego biratandukanye rero bivuze ngo Alex yabaga afite undi muntu ushyiramo amafaranga ka managing yego ni umuhanzi yego cyangwa se nundi mukiri yazanye ku ruhande nawe nk'umuntu hari akaba yagira icyo contribute ntabwo hano mwisibo nk'aka yo murushize mu coach Gaere se kimwe 155 sinabonye ari ikigo gihuriyeho imigabane n'abantu coach Gaere ni umushoramari ntagariwe manager Melody afite undi manager uravuga nshuti se eh afite undi manager nabonye ari nawe uri ku masezerano yaba bahungu niwe burya muyobozi mukuru wa 155 none se sibyo ndi gukusobanura rero biratandukanye cyane nubwo ngaho n'ufata Gaere ugimugeranye n'uwo bita Richard Richard ni umugabo wakoze super level yafasha Urban Boyz ajyana muri Nigeria mu rambere ajyanye Melody mu ndege none se bado murabyibuka twa tugeze kuri element uburyo bavuga ko urabyibuka nabonye abantu bajya ku mbuga nkoranyambaga bakora nga live bajya he bavuga ibyo bintu byose akamakuru ndi gukurura ntaremeza ijana ku ijana nuko aba naba bajyaga muri live ku mbuga nkoranyambaga nabo ntabyo babaga bazi bro oya ngo nabo bari mu mupanga ahubwo kwa mazi oya hari aba mbere babitangiye buryo utangije ikintu inkoma mashyize taziba nyinshi abiruka nk'igihiriri bakakwiruka uzabifata nko muri cyo birumvika uzafata nko muri karitsi uri kugenda uhite wiruka abandi bazita bakwiruka bakuba nyuma ngo byari bigenze bite niko experiment ndaza kuyikora that's the experience niko bimeze nubwo ngo none ikintu ugomba kumenya abantu benyegeje uno muriro ku mbuga nkoranyambaga babo bajya muri live burya nabo ngo bari mu gatsi ko kategwa ibi abo ni ababanje ababanje nyine nibo nanjye ndi kuvuga tuziranye ngo nibo abandi bo bari mu mupango abandi bo birumvikana nabo bakeneye gutwika bakeneye no kuvugwa birumvikana ariko ibi bintu ngenda bibona rero reka nkubwire Dani sibyo ibyo ngibyo ndatwana bivuze nta rugo ngo tugaragaza abantu ko ari plank kubera ko abantu bafite gutekereza urebye flyer nge harakantu nyuma natekerejeho urebye flyer ya yiriya ndirimbo sikosa buriya ubundi ndirimbo igiye gusohoka bandikaho nyirayo bagashyiraho featuring kanaka bavuga ngo flyer iranditse hakandikaho sikosa hakandika Kevin Kade The Ben Element ntabwo bashyizeho indirimbo ni ya kanaka wasanga iriya bo bafite kuzisobanura bakavuga bati no flyer twicyo twavugaga kuri element ni uko ari we producer wayikoze cyangwa se nk'uwayiririmbye aba ari featuring n'ibindi bigiye bitandukanye ibyo ariko ntabwo ari byo tugarukaho ahubwo hari imibare mike abantu bakoranye mu bwenge bwanjye ku buryo ushobora gutegura plank ikaruta indirimbo yawe yanasohoka aka kanya burira Kevin umuntu akaziyumvira akazagoma muri ya plank kuruta kujya kumva indirimbo sina nahamya ko aba bagabo ko ari batatu kuntu bakomeye bakeneye plank kugira ngo indirimbo yabo yumvwe babu ntago plank ikirero nicyo nanjye cyantangaje abantu bari kuma makuru narabegere nawe ariko se ko plank twari tuzimenyereye Davis ajyambara amajipo agiye gusohora indirimbo reka mbivugira n'udukingirizo n'ibiki bari resara bajya bakora ama challenge ama head n'ibiki ntari butunga intoki kugira ngo mutambira ko ndumwe akana katakeke ara bara yakaseda redire bari giye gusohoka itwa soldiers ama keke oho ama keke bara ya keke iriho wuje kandebe iriho wuje nyine sawa komeza iriho meko uriko avuga nti ibi bintu buryo biteguye uburyo bipanze ijana ku ijana ngendeye ku bantu ba mamakuru ni plank irimo amafaranga menshi ashoboka rero reka nkubwire nimba ari plank irimo amafaranga menshi ashoboka nibwo bujiji mu maso ya babu bwa mbere abakire baba bakoze nubwo najya mvuga abakire nabi bikarenga abakire bikajya no mu bantu b'abahanga muri bino bihe wumve rero icyo bongeyeho
baravuga bati ntago aba batipe plank basigaye bakora ntago bagishaka gukora nka ziriya za ba devisti zo kwita ukoraga plank ugasohora indirimbo bari gushaka gukora plank z'involving ubuzima bw'abantu bose ba muri showbiz plank zimeze gute urumva nose babo kugira ubyumva buryo ibi bintu bashingira bavuga bati ni plank kavuga bati kindirimbo iri hagati ya Kevin Kade The Ben na Element cyabantu bari gufocusinga kuri Bruce Melody Gaelle na ibyo ni bisanzwe ibyo ni ibintu bisanzwe uretse ngo ngirimpamva ari ibintu bisanzwe bateguye umutego bafite abo ugomba gushibuka kano kanya babu ngiye ahantu nkikopesha ntago bavuga babu gusa ngo be birahagije batavuga ngo gukora ku isi rwa ngo hari association ndi wagutangira yavugaga ngo ukoraga ku isi hari association niba yarabaye hagati yawe relationship ni ikintu cyangwa umuntu runaka ku buryo bakikumva bahita baguhuza nawe buryo umuntu ushaka gutargeting isibo yagunyuramo cyane birashoboka cyane nuvuga ngo bibisho byo bibi nuvuga ngo bakivuga element direct ugomba kubera ko hari na beef zavuzwe mbere cyangwa si imyenda de Ben abereyemo ngo Gaelle direct agomba guhita wumvikana bavuga ngo ngibyo ariko none reka ngo iri jambo rya nyuma y'ikigano tutunasoza nawe urahita uvuga nuko bino bintu turi kwitiranya ndiko nabona bajya kuvuga ngo nyambaga bakavuga ngo ngo ba bantu mubona ko kumbuga ngo nyambaga ngo bashkwana ngo tubasanga kwa Ancoast ni bari gukina BR bro bino biboro birimo urwango rwanyarwo ndetse niba ari na plank ni plank bahuje n'urwango bakavuga bati bagafatira n'urwango tubisokoze gutya byo cyabagafatira n'urwango bakavuga bati reka turu profite na kuko ya babareka turabwizanya kuri nanone bakire baba barakoze ubujije babareka none se niba bambere bateguye plank inkuriyeho ari byinshi cyane byo guprofitiramo bitari urwango nyamara birimo na gwiki bari kuvuga bati Jimmy Muyumbu uri kureberera inyungu za Kevin Kade. By the way ngo Jimmy Muyumbu mushya ejo twa twibereye kumwe hariya muri Kigali Universe Jimmy Muyumbu. Je ne kuvuga. Muyumbu turi kuvuga niwe bambariye The Ben mu bukwe bwe. Ariko ngo ni na onkere kwa Kade bafitanye iyo sano. Cyane. Nyina wa Kade yavukana na Jimmy Muyumbu. Ah famiye yafite amafaranga. Niko babivuga. Noneho ngo uyu mugabo ngo niwe ngo washutse Gaelle ngo kuko bakoranye muri America ngashuka ngo nako ere sabe imbabazi nangize ngo mukire wo waravuze ngo bamushutse oya yengira uko ngiye oya sinya nitiranye n'abakire ya ndende gukote igishoro cy'umukene ni iki eh igishoro cy'umukene ni iki oya ngiye burya ngiye ndakubajije urakizi oya ntacyo igishoro cy'umukene ni discipline oya no bwenge uzarebe niyo umukire agiye kurangira iyo si ntage kibaho niyo umukire kurangira umukozi aravuga ngaka kana gafite discipline gakora umukozi ntago nshaka ku umukozi ndashaka kuba rwemeza mbere ibyo bintu byo kubwira abantu rero ibyo boro babu ngi impamvu nakibyizereramo ibyiki ibiboro byo kuvuga ngo ndi ngo gira discipline imbere y'umukire ngazakubeshaho genda ubeho cyaho byiza ntago mvuze kazakubeshaho ariko yagufasha ugacuma urugendo rw'iminsi yawe yabyihore se nkajya gushakira ahandi uyu muntu ushaka ko mbanza gupfukama kugira mfashe ni nese gupfukamishije ko ndi kuvuza kuvuga ngo umukire bamwoheje ninde mukire boheje ntago no rero nicyo kibazo babu banza umva icyo ndi gushaka gusobanura ndi gushaka kuvuga ko niba ufite ikintu ushaka kuvuga wizeye ko icyo kintu gifite kirimo ubwenge kandi gisobanutse say it uwo mukiri ushaka kumva ngo ba disprindle something umuntu ntabwo akwifuriza icyiza uwo muntu ni wa muntu uzakaguha ibihumbi 30 50 bitagira icyo bikumarira ugasanga at the end of the day uri gushingira kuri bya bihumbi 30 kugira urebe ibintu ushoboye bishobora kukubyarira umusaruro if you have something to say be bold enough to stand in front of somebody mubwire icyo ushaka kumubwira njyewe rero reka ngure umuntu utagukundira kuri board njyewe rero babure ngo ngukuntu meze njyewe nta mu mitekerereze yanjye nta mukiri ubyina nabi urukumva nta mukiri nabi ahubwo njye azagira ibyago amgirire nabi imbere wariwe wese simba nabibonye dore nigeze kubona ka video k'umujama urona mu gifaransa buri kintu cyose kigira igitsina ngo bakavuga ngo la ro urabyumva neza cyane gifaransa babu uranze bari abo barabyumva cyane kubera ko basengera mu gifaransa none urabona ifi terapi urayizi terapi rapia na umukira arangije abagiye kurya baravuze ngo ni loti rapia se ko mu jama yaragiye kugura ati no ntago bavuga loti rapia bavuga lati rapia lati rapia umukira aravuga ati eh ubona imbaraga zo kumusora no boneza kuguma zo gukorera amafaranga yo kwigurira ifi yego ahita yikururada umwana arabwirirwa ngo rero ntago njye uwo mukira ntazagukange bwakira kize eja gakena ntago ibi bintu dufite mu isi bihoraho avuze ngo iki Ehe. Ubuze? Yesa mikro. Eh. Atari ko nje da. Ati rwose ariko nje Dani reka nkubwire. Eh, gi ubimenya cyane. Ndabyumva, nanabyubanje nubaha buri muntu babo. Ariko ugize ibyago tugahura
tugahura gato mfite ibintu nakubonyeho ngomba kukubwira nako ndu umuntu wende rubuze kukubwira ku karubanda kuko no ba privacy y'umuntu Daniel rero reka ariko ndakurabura Daniel rero reka ngubwire buri no mu muryango no mu nama z'umuryango njya mbibona niho harimo umuntu w'umukire niyavuze ngo uravuga ati byo nabyo nibyo bagakoma amashyi buriya Daniel reka ngubwire urukumva ni byiza yuko umugabo bita Bulldog niyo yigeze kuririmba ngo bagashaka buhake tubigireho passport me kandi turamaho Nubango iyo uzi cyo ushaka ushora kwihanganira ibigutokoza urukumva noneho ukakijya hejuru nawe noneho ukaje ugisora mu kiri hejuru Icyo giye nuko acting nkaho ushaka kurama muri ubuzima kandi ubuzima bwacu ntago buramba None se mbaro bukeye eh Kurani twomba rubukeye ari peace maker Oya ntago ari kubara ubukeye ubuzima bwacu ntago buramba ne hazagira umuntu gukanga ngo gafite authority mu gitondo mu buzima bwa nyanza wabona yubahira abakire Yego Oya ndabubaha babu winteranya n'abakire nyaburu tuzatuma ba Ambuza amafaranga urabona yiburaga ko tabanyambitse horagira. Ubekereza amafaranga. Ubwo none ubutwaga. We ndavuga ndabuba. Ari kugiza ibyago. Hakabama amafuti cyabati. Rero amafuti y'umukire dukuno bayamubwiye. Niba umukire gukandagiye nka gucya nikandagiye. Urumuti nyakuba ikirenge cyanjye kiri munsi cyanyu. Ibyo bintu ntago bikora. Ntago uvuga ngo mwankandagiye. We ntago mwa wankandagiye. Ndabwo yahonyoye uburenganzira bwanjye. Nga we uburenganzira. Ndi mu gihugu kibo uburenganzira ijana ku ijana. Umukire se ufite uburenganzira bwo tudabasha kwikorera amafaranga yo kwiyubahisha. Buretse. Abura shaka abantu banganya ubushobozi. Ntaka abantu bashaka kunganya ubushobozi n'imyana n'ibyemera. Ntibabunganye. Akuzi ko twanagereje saa sita. Buretse. Katwa twabaganirije. Ikintu twavugaga ku bintu by'indirimbo ya Sikosa. Sikosa ya Kevin Kade. Nuko amakuru ahari menshi nka 89 kujana 90. Nuko bishobora kuba ari plank yateguye kugira ngo bigende kuriya. Cyabikana shobora kuba ari urwango. Yego ariko bibaye ari nabyo njyewe nkeka ko byaba iyo mibare mike cyangwa se mu maso yanjye byaba ari ibintu bitari byiza bakoze kubera ko ari amazina ubwo yari yihagije kugira ngo indirimbo irebwe elementi yagiye gusohora indirimbo abantu bayitegereje icyo ni icyambere Kevin Kade nuko The Ben n'ibindi bindi kuki hakenewe ikindi kintu cyo kujya kuyivugaho kugira ngo ngenekereza ko ibi bintu biramutse birimo plank ndaza babaho turaza gutandukanya ndaza gutekereza ko ari igikorwa cy'ubwenge ariko kigamije guhemukira undi muntu Boya buzima nge buzima nizera ko food chain nge nyizereramo ntago nizera ko umuntu wese anyifuriza ikiza kuko sinifuriza abantu bose byiza nifuza nge nani ubwo ibyo bora ngemera nose mbifuriza ibyiza nge ni marayika ubuse wangirira nabi nka kwifuriza ibyiza na ubuzima nagaruko buteye ubuzima dufite hari intare hakaba nisha ishirye ibyatsi birimo tutunyabaswa dutoya intare karyisha umuntu akaribwa n'iki umuntu ngaho zaje mu mazi arimo ingona kwe ahita kwere ehe ni muri food chain ngona ngona uyicurwa it's food chain umuna kugira nabi bose mvuze ngo mugire nabi ariko nabo biri ari itegeko ngo mwifurize neza you have to be a human nago buzima biboro byo gushaka ngo buzima bube protocole nago zibaho niba mpaba hano mashari kuyakira bikatugora urugero rworoshye byeme babu tujye tubizanye kuri The Ben no mu veteran mu muziki reka tureke kurabo tureke kubinyura ku ruhande bro no yo ni reality no reality hari bro bretse bazungire tujye muri discography oya nyina kuzana termezo ukeneye mu muziki twari turi kumwe bretse gato oya uzabivuga azazecara hano tujye ikibazo showbiz cyafite yego ariyo mpamvu izahora yisubiramo nk'umunyururu w'igare buri igare umuntu uri kuri nyonga ryo rihora ryisubiramo umunyururu ugaruka aho wavuye igare ni igikoresho rikwiye kwisubiramo kugira ngo umuntu agerane impamvu ni ukuvuga ngo industry yacu mu gihe tutatubaha abantu batubanjije tubaha ibyo badukoreye ntabwo ukeneye kububaha Dani ntabwo ukeneye kubaha umuntu kugira atere imbere yari saa sita yari saa tatu dutangira ikiganiro bigeze saa sita z'ijoro ntabwo yaveteye mukanya irasubira muri saa saba That's life. Rero ahubwo tumaze kugira ibibazo kuba tugeze ku tumaze kugira society itakemera opinion ziri ibintu The Ben yakoze niwe muhanzi wenyine warembye mu nama munyarwanda arabyitegereza asanga nari umugabo nahikora ubwo rero umunyarwanda abyitegereje se ninje umunyarwanda abyitegereje jyubanze umenye icyo aba yarashakaga kuvuga yashaka kuvuga ko nari umugabo ntikora ntabwo aricyo ngicyo kuri umuntu akubahira ibyo wakoze ntacyo bitwaye biratandukanye nuvuga ngo dore impamvu aho ngaho nk'ubu nshobora ngiye kuza nkakubwira ati babu narabaye umunyamakuru hano mbaza ngo umuveterani ashaka kuvuga ni iki ni iki ndi umuveterani ndi kuvuga ni iki ngiki The Ben reka dufate trajectory ye mu muziki dufate ubwa wenda abanyamuziki bo baraza The Ben yatangiye umuziki sibyo dufate trajectory ya The Ben byibuze yego kuva atangiye umuziki kugera mu myaka nk'irindwi yego ya nyuma yuko atangiye umuziki sawa umuhanzi The Ben abamuzi baramuzi ava mu za collaboration n'abana kubita wihutisha kubita byose kubita mu bitaramo utuntu twose The Ben yicuze trajectory ye kuva 2012 kugeza uyu munsi
numuhanzi wikonsidera nk'umu legend legend ariko nyina umuyi umuntu agenda gake yitwa umu veteran ntagaruka badakora wapi ntagaruka bivuga uva umu veteran nk'ubu ngubu yari kugusana umu veteran mu muziki babo nk'uba Ronaldo aba veteran ntago bagenda gake ntago bagikina gake buretse iyo haba igikombe cy'isi cy'abavetera ntago cyari guhuza abakinyi batagitsinda ibitego the ben kibaye mu muziki yawe buretse buretse batagitsinda ibitego ahubwo cyari guhuza baretse abakanyujijeho mu kinyarwanda niko bavuga bazo de ben agwa de ben agwa kanyujije na bazacishijeho de ben arakora afite ni forever indirimbo ifite views nyinshi de forever ni yaryari baba ameza arindwa arashize uwo muntu ntago ari muri movement oya nta muvu yameza arindwa icyo kibazo none ikindi wowe narwo utrustinga line ya life niba ngo ari nk'umwe ubureka ngo gitangaza makuru yego urizamo imyaka zikose the benefit award zinga mubijyanye niki ubu makanyaga ko nta award afite bimubuza ko ari umuntu udasanzwe udasanzwe mu cyo kumbe wowe bari award none se discography niki ariko uziko mushaka kufuzafata abantu ngo mubagire ibigirwa mana discography y'umuhanzi zamo award utekereza ko kano kanya the ben agiye kuririmba ahantu hano mu Rwanda bamuhanga ntabwo ntekereza eh bamuhanga reka turebe ayo bamo eh nangahe harabajya bamwe ndavuga range harabajya bamuha miliyoni 30 harabona numvise ngo bamuha 40 mu Burundi ninde munyarwanda wundi baya eh ninde munyarwanda wundi baya the ben I mean Bruce Medema ya 30 mu ajya mu Burundi muri premise mu maguma ya turi kuvuga mu gihugu bro mu Rwanda uyifata umuntu wasoro eh mu Rwanda barayamuha miliyoni 20 inde uri ya the ben barayamuha ninde wundi baya nawe nawe none so umuntu uramwita umuvetera gute eh umuntu izina rye yararirinze n'ubu kakanyarira cyameze neza niwe munyarwanda bivuze ko tugeze ku rwego rw'uko mwumva ko bookings zihagaraye discography y'umuhanzi yose none se baba bookings iki nabikorwa ufite biri butuma abantu bakumva ntabwo ikibazo ari bikorwa none se makanyaga ko yakoze mbere bayamuha makanyaga se ntabwo bayamuha wenda uwo hari uwayamuha masamba bayamuha hari uwayamuha n'utayamuha nta n'umwe wayamuha kubera iki uri mu mitwe y'aba investor bose mu muziki oya turi kureba agaciro ahagaze ntabwo turi kureba abantu agaciro ahagaze se nangaye ko nta soko ry'umuziki tugira mu Rwanda bivuga gafata agaciro Ben ni tunamuvuga turi dushyira respect ku izina rye kubera ko ikiraho nicyo kibazo dusigaye dufite ibi bintu dusigaye twitiranye itangazamakuru babu ni n'abaturage ndetse n'imbuga ahubwo n'uko itangazamakuru kuri extent y'uko kumuhanzi ukora showbiz ari ubwo wamakuru wabyumvise wamaze kumutesha agaciro kandi nge nta jambo rigeze mvuga rimutesha agaciro oya kutesha agaciro ndi kuvuga kandi umunyamakuru nemeye gutanga opinion nta jambo rimutesha agaciro ngo nemeye gutanga opinion ishingiye kuri facts ugufata umuntu ukavuga ngo numuvete bro uziko harage kuba igikombe cy'isi cy'abavetera why not bavuga ngo ni igikombe cy'isi cy'abakanyujijeho igikombe cy'isi cy'umuziki se oya muri football none se turivuga football mu kinyarwanda babita bakanyujijeho the ben se yakanyujijeho cyane ntago icyo ntago ari kinyarwanda cyanya cyo cy'abavetera abavetera urumva byari nk'iki urugero reka ngo we nk'urugero rworoshye babo kugira wenda ubyumve eh bakakireka actually ubivuze gutyo hari terme nyinshi twakura 100% hari terms nyinshi twakura uramutse ntago ushobora kuba umuvetera ugikora ibyo bintu babo niyo mpamvu akubira abasirikare b'abavetera baba baravuye mu gisirikare aba vetera muri football bazanye ba Ronaldinho na ba Ronaldo. Uvuga ngo we ntago bizera ko Reserve Force y'u Rwanda ari aba vetera. Nuse baracyakora igisirikare. Nyine bagiye mu zindi nshingano mu yindi mirimo. Niyo mpamvu bari aba vetera nyine. Reserve Force. Reserve Force bivuze ni nko gutabara ahantu nyine na abantu batabara oya na bari reserve nyine. Oya uri kugitiranya wowe. Nuvuga ngo bano twita aba vetera, aba vetera, sibyo? Ni umuntu wakoraga ikintu akakivaho. Bivuze ngo kuko yaragikoze ugeze aho witabaza abandi bose mwa rufite bashize. Aho kujya gufata utabizi, wafata undi wahoza bikora. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ibitangaza makuru byandika bikavuga ngo Shagini a veteran dancehall singer. Babyibeshye. Vet bavuga igisirikare bro. Uriya muniga aciye mu gisirikare. Ntabwo bavuga ko ari umuvetera mu muziki. No. Si. Babu, that's your problem. Uriya muniga aciye mu gisirikare, uri kumva? None hakivamo ni umuvetera mu gisirikare n'aga n'umuvetera mu muziki. Iyi ni terme dukoresha muri showbiz bisanzwe pe. Baba bayikoresha nabi rero. Kereka ubwo ndi umuntu ashaka kubifata bill pe. Tumeze rero ngo nganuza. Umwatatse bisanzwe. Ubwo tumeze nka nuza nka Risudi. Wari ukimenye ijambo wawo atazi ko rivugwa umuntu yishimye. Oya icyo gihe ni ugushaka kuri meeting ubuhanzi kandi ntago bikwiye. Ubuhanzi? Nta muvetera mu muziki ubona nyine bindi kuvuga. Kumo ijwi ntago rikoresha ushaka kuvuga ngo nyine harimo reka mbyite inconsistency nyine ntago harimo imbaraga yari afite zaragabanutse oya ntago zagabanutse kuko nicyo gihagezemo nicyo gihagezemo cyo kwitonda agakarikiratinga buri munsi kuko ntago arumva yanabyivugira avuga ati yesi ni wa muntu usohora indirimbo buri munsi oya nta nubwo bikwiye kuko sicyo giharimo ni umuhanzi munini ukwiye gukarikiratinga buri indirimbo agiye gusohora nicyo niyo mpamvu ushobora kuvuga ngo ni umuvetera karagwara kubivuze ngo mu kimbo kibingura mwanga cyahitse personal attack no ahubwo ni nko gushaka kuvuga ngo nyine ni umuhanzi ubugeze muri cyagihe cyo kuvuga ngo nyine
ndi munini mfite ibigo binini ndi gukari creatinga buri kintu cyose ngiye gukora aho ubwo usobanura urumva butumye ijambo twavugiye aha nibura risobanuka oya nico mu muziki ni nko kuvuga ngo urugero rworoshye urubika ko president arahira mu 2003 yaravuze ngo general major Paul Kagame cyane ajya kuraye mu 2003 sinzi ibi video wayo uyu munsi yavuze ngo iki ngiyewe Paul Kagame right nase kuba ari umuveteran mu gisirikare kugira ngo bivuze ngo ni umuntu muto hoya ahubwo umwise umuveteran nko kuvuga ngo ni termegiste isanzwe aho ngo urumvikana ngo nimba ruko ari yo mpamvu uvuga ngo ushaka kuvuga ibi by'uwo muntu kuko nta umuveteran none se ubavuga ngo nuza ni umuveteran harya bamwita kandi wa muhongo bamwita kandi bahogozaga cyane G Blues hagiye jamu cyora kuri koresha kuberako tagafite legacy nini yo gutuma iri huge ikwiye gutuma uravuze ngo yazimye ataraka cyangwa ubikore no sibyo se nikuvuga mu muziki buri ya football nyine aririmbye yakonyaga undi muntu cyane ashobora gukora hit bro Serene Dio kano kanya okay Chris Brown mu minsi yashize yari yaracecetse ibikorwa bibiri bikora kuri amahongo oya hari gihe yakaveni nari hana bihana se mbere yuko aza kuririmba muri nuza muri Super Bowl yes yaramaze gihe kitari gito atari kusora indirimbo ihana we yewe ari kumwe lift me up lift me up ari kumwe na lift me up yaramaze time atari gukora oya yaramaze imyaka myinshi nurese nyinshi nyumubwira ngo nta muvetro mu muziki iyo terime turayikoresha bisanzwe gusa kuvuga ngo umuntu yagabanyije speed muri rusange ikintu twashaka kuvuga washaka kuvuga yuko Debena ari umuntu munini ku buryo ni umuntu munini nyine ntago ari umuhanzi mushya ku buryo agiye kujya cucu oya ntago ari abari legend nta ni sawa cyane Dani reka nkwereke ikintu cyiza reka shot isoreze hano asa mbwa waretuka legend ubundi mushingira ku time ibe iri kugurukana bari abahungu ba legend urabona ukuntu barakaye kureba nk'inka zica neza z'umuntu bazaravuze the best ndi musoho n'umuntu z'umuntu bita DJ mu none no mwimbere we buri yahebebye yapfuye oya babo ndizera n'ingingo wenda tuzayisesengura bihagije cy'umwe nibyo byiza cyane ariko urabizi ko twari turi kumwe na Redeemed harya izina ni in full yitwa Redeemed Group Rwanda Group Rwanda na ni group nziza y'abasore nanyo bavuga ni nkuma ariko ntazirimo ariko harimo abasore baririmba nk'inkumi bashaka amajwi yose bakayazana mwakurikirana ibihangano byabo n'ibikorwa byabo kuri YouTube n'ahandi hagiye hatandukanye ni Redeemed Group Rwanda kandi ushaka kuba joininga nawe ushaka gukora umurimo w'Imana ubicishije mu kuririmba wabisu wabasungana uri umusore mwakora umurimo w'Imana ni sawa cyane Dani ngushimire si fresh babu buriya nibajyaho iyo ndirimbo nshyashya yaje nayo bakayireba bita amashimwe amashimwe niyo ndirimbo nshyashya iriho ahubwo ngenda hita noneho nta uragapininga mu kiganiro yego ahubwo wabona bimbwiye kare mbana nayishyizeho ariko nta kibazo wowe uri kudukorera uyipininge kuri YouTube kuri live YouTube bahita bayishyira kwa mashimwe ya Redeemed Group Rwanda ni fresh Rwanda akantu ushaka kukubwira abanyamakuru bi n'abavuga butumwa yego murabyemera se nimba mutumiye korali iririmba indirimbo z'Imana muzi ko se burama mwumbwije ubutumwa cyane Imana ibitucishijemo rero ngenda basabira turabasabira ku Mana iyi mirimo mukora izabibukire asante no kuri koze cyane bitari muri showbiz gusa nabyo ni byiza kandi bifasha benshi natunze benshi ariko hari n'itafari mushyira kuri gospel nyarwanda kuko buri munsi turege ikiganiro cyanyu abarimo gospel uzi ko nandi televiziyo bibaho cyane rero muri imbere cyane mwihariko tuba turi sawa ni Imana yadufashije namwe kandi mwa mwakoze kuko ni ukwitanga ntago mubikora mu bisiziganira imvura yabo iri kugwa izuba ryaba riri kuva ni umuhati ukomeye cyane Imana namwe izabibibukire imirimo yacu ntizabiyubusa ku Uwiteka ni sawa cyane